Ninkubwira ko Nyabingi yari umukobwa w'imico myiza kandi ugira ubuntu ndabizi uraza gutangara. Gusa niko biri, nicyo gitumye ngiye kugaruka ku kiganiro by'umwihariko kigaruka ku mateka ya Nyabingi. Nicyo gitumye nkora iki kiganiro kugira ngo tugaruke ku mateka ya Nyabingi. Bamwe babwiwe ko ari shitani, abandi bakabwirwa ko ari umudayimoni, ariko bakirengagiza ko Nyabingi yari umukobwa w'ingirakamaro mu buzima bw'Abanyarwanda ndetse n'abakurambere b'u Rwanda. Bamwe bakoresha imvugo zigiye zitandukanye, bamwe bati uri umugirwa wa Nyabingi, abandi bati guterekera Nyabingi, abandi bati Nyabingi w'umukurambere n'izindi mvugo zitandukanye. Reka nguhe ikaze, njye ndi Mr Hakika Empire. Reka dutangire, naho iyi ni Hakika Empire. Reka niba utarakora subscribe, uyu aba ari wo mwanya kugira ngo nawe utazajya ucikwa n'ibiganiro tugenda tukugezaho umunsi ku munsi. Kora subscribe, iki kiganiro nikigushimisha ukande like, ndetse nibikurenga ushyireho na comment kugira ngo tubone ko turi kumwe 5 kuri 5. Nk'uko bireba kuri screen zawe, iyi ni imwe mu ngoro bivugwa ko yari ingoro ya Nyabingi, ariko ngo bashatse kuyisenya. Bivugwa ko iki giti muri kureba cyayirinze bikarangira babuze uko bayisenya. Muri iki kiganiro ndajya nifashisha amafoto nakuye mu kigo cy'ubukerarugendo ndetse no gusigasira umuco wa Nyabingi cyitwa The Heritage of Nyabingi Center, Historical and Cultural Experience Adventure and Recreation Birdwatching Complex and Conservation Initiatives. Uyu ni Niyitegeka Jean, akaba ari umuyobozi ndetse akaba n'umwe wahagarariye ikigo cyo gusigasira umuco n'amateka ndetse n'ibidukikije cyitwa Burera Youth Communities. Nyabingi yamamaye mu gice cy'amajyaruguru y'u Rwanda ubwo yabyawe n'umwami Ruganzu Ndoli ahagana mu 1500. Nibwo Nyabingi yaje kuba abona izuba, ariko nubwo izina ryamamaye ari Nyabingi, izina yahawe n'ababyeyi ni Nyabyinshi, bivuze umuntu ufite ubutunzi ndetse akagira n'inka nyinshi, ariho havuye kwitwa Nyabyinshi. Izina ya Nyabingi yarifashe ubwo yarari mu gice cyo mu majyaruguru. Abakiga bo bavuga Nyabyinshi bakaba bo bakumva Nyabingi cyangwa se Nyabingi. Yabyawe na Ruganzu Ndoli ubwo yarakiri mu buhungiro Ikaragwe k'Amahinda, ubu akaba ari mu gihugu cya Tanzania. Mu Kinyarwanda bajya bavuga ngo so nta kwanga kwita nabi, iyo kwise neza izina riba muntu. Kuri Nyabingi we byakomeje kugorana, bikomeza gufata indi ntera, ariko birangira isa mwise neza izina riba muntu ubwo yaje gutunga ibya Mirenge ndetse abantu akasa mutwe, ndetse agenda arushaho kugenda abo umukire utangaje ku gasozi yari atuyeho. Yari afite abaja, abagaragu ndetse akagira n'abandi bamuragiriraga inka, by'umwihariko bagaragaraga mu bihugu bigiye bitandukanye. Uko ni nako yageze mu bice byo mu majyaruguru y'u Rwanda bitewe n'ubutunzi yari atunze, ndetse uko abami bagendaga bahunga niko bagendaga bagura ibyo bari batunze ndetse bagura n'uduce bayoboraga. Ise wa Nyabingi yari yarahungiye muri Tanzania, niko kuzageza igihe cyo gutahuka iwabo mu Rwanda, ariko nyuma y'uko atahutse cyaraziraga ko ibyo yakoreye hanze y'igihugu yabizana iwabo mu Rwanda. Ariko nyuma y'uko ageze mu Rwanda yaje kongera aba umwami, ndetse agerageza no gutumizaho Nyabingi yari yarabyariye hanze y'u Rwanda, ariko Nyabingi nawe aza kumusubiza agira ati
aho kugira ngo ngaruke iwanyu mu Rwanda, niko kumubwira nanone ati nazamuka nkajya gutura mu Ndorwa. Ubu muri iki gihe mu Ndorwa twahabara nk'aho ari mu karere ka Gicumbi no mu karere ka Nyagatare, by'umwihariko mu mirenge ya Nyamiyaga, umurenge wa Bishenyi, umurenge wa za Rwimiyaga n'ahandi hagiye hatandukanye. Ruganzu Ndori amaze kugenda yigarurira uduce twinshi, nibwo yaje gutumizaho bwa kabiri uwitwa Nyabingi yari yarategetse gutura mu Ndorwa, ariko amutumizaho mu buryo bw'ibanga, nyuma y'uko atari yakigaruriye agace k'ubwami bwa Ndorwa. Yaje kumutumizaho aza gutura mu gihugu cy'u Rwanda cyayoborwaga na Ruganzu Ndori, aza amuhereza ibintu, ariko yaje kuhatura mu buryo bugiye butangaje, ndetse aza kugenda agabirwa imitungo nk'umuturage usanzwe, atari nk'umwami cyangwa se nk'umwana w'umwami. Yaratunze, aratunganirwa, aragwiza, ndetse bituma atunga ibintu nakita nk'aho byatunzwe n'abami, ndetse ari naho havuye izina ryitwa abagirwa ba Nyabingi. Byari bishatse kuvuga abakozi ndetse n'ababeshejweho na Nyabingi. Yatuje abantu, aha abantu, agabira abantu aho ku musozi wa Butaro, aho kuri ubu ari mu karere ka Burera, niho Nyabingi yari yarashinze ibirindiro bye. Ariko ndakwibutsa ko Nyabingi atigeze abyara n'umwana n'umwe, dore ko bavugaga ko nta rubyaro yagiraga. Ariko nyuma y'uko atabyaye yaje gukura, ndetse ageze igihe yitaba Imana. Abagaragu be n'abaja be baje kugenda bagabana imitungo ye, ndetse bayirwaniramo yewe karahava. Nyuma y'ukumva ineza Nyabingi yabagiriye, baragiye batangira kumuterekera, ariho havuye ngo ni uguterekera Nyabingi. Abagirwa ba Nyabingi barakomeje, ndetse umuco usakara mu Rwanda hose. Ubwo mu bwami bwabo bo nta kindi kintu bari bari kwibaza, ese ibi Nyabingi yasize bizarangira bite? Ariko rero ndagira ngo nkwibutse ko nyuma y'uko Nyabingi yitabye Imana, kuri ubu ahantu yari atuye bivugwa ko hakiri ibimenyetso, ndetse hakiri mbonereho no kubwira abantu ko guterekera mu muco nyarwanda bitigeze biba ibintu bibi na busa nk'uko bamwe bagenda babivuga cyangwa se bagenda babyumva, ahubwo byafatwaga nko kwibuka umwe mu bantu b'intwari, ndetse uwakoze ibikorwa by'ubudahangarwa ndetse n'ibikorwa by'ubutwari. Ibyo bikaba nko kumwibuka cyangwa se nko kumufatiraho urugero, kugira ngo Abanyarwanda muri rusange bose bazakomeze muri uwo mujyo. Nyabingi cyangwa se Nyabingi yaje gukomeza guterekerwa na bamwe mu Banyarwanda bakomeje kugenda bamuzirikana, ndetse no kumuha agaciro nk'umwe mu Banyarwanda bagize icyo bamarira u Rwanda, ndetse bakagira aho bavana abaturage b'u Rwanda, bakagira n'aho babageza. Bati Nyabingi, Nyabingi uragahoraho. Nk'uko bakunda kubivuga, ntabwo Nyabingi yigeze aterekerwa n'Abanyarwanda bose, ahubwo yaterekerewe n'abo yagiriye akamaro, cyangwa se abo bitaga abagirwa ba Nyabingi, cyangwa se abaja ndetse n'abagaragu ba Nyabingi. Bamufataga nk'umuntu w'intangarugero, ndetse bagomba gutera ikirenge mu cye. Bitewe n'izina rikomeye Nyabingi yaje kwadukana, yaje kugenda yitirirwa ibikorwa bigiye bikomakomeye, nk'aho twavuga kugenda yitirirwa amazina y'abana, ndetse kugenda yitirirwa n'ibindi bigiye bitandukanye, aho yaje kugenda